twongeye kugusuhuza. Ni tariki ya 22 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2024. Reka n'abatindiye mbagezeho inkuru y'akababaro kuri Dr Nsabi na Bijobija. Naka kanya bibaye, noneho inkuru ni ncabwongo. Inkuru iri guca intege abantu na rubanda nyamwishi. Impanuka idasanzwe ikomerekeje cyangwa se ihitanye Dr Nsabi. Bijobija nawe yakomeretse bikabije. Ese bimeze bite, bigenze bite? Ni imodoka yavaga Kigali yerekeza i Musanze. Murabizi Bijobija na Dr Nsabi akenshi bagenda umunsi ku munsi. Bahora mu ngendo zitandukanye, aho bajya gukina filime zitandukanye. Ingendo zibakura mu gace mu kamwe kajya bajya mu kandi, yaba Kigali. Bakava mu gace bajya mu kandi, bakava mu ntara bajya mu yindi, aho bari baturutse mu mujyi wa Kigali bajya mu karere ka Musanze. Bari hagati ya Rulindo na Gakenke. Ni impanuka ibaye itunguranye, aho aba basore ibazonze ibasize ari intere. Ese ibi bintu bigenze bite mwabantu mwe? Ni impanuka idasanzwe ihuje cyangwa ibaye kuri aba bagabo b'abanyarwenya cyangwa b'abanyefilime. Ni impanuka isa naho itunguranye, dore ko ibakubise ni imodoka, ni bisi iraje irabakubise. Ntabwo byari byitezwe ko iyo modoka bari barimo yakubitwa niyo n'iyindi ya bisi. Bari mu kavatiri gasanzwe, ikubiswe na bisi nini. Amakuru dukesha umunyamakuru wacu atubwiye ko ababonye ari intere. Gusa amakuru tubabwira niyo kandi arizewe. Ibyo birabaye kuri Dr Nsabi na Bijobija. Ibyo birabaye mu muhanda Kigali Musanze. Kubw'ibyo amakuru atugeraho aratubwira ko barembye kandi bikomeye cyane. Bazambye, dore ko imodoka zari ku muvuduko wo hejuru zirakubitana, hanyuma abo bagabo bibageraho. Ariko by'umwihariko Dr Nsabi arakomeretse ku rwego rukomeye. Ubu baherereye mu bitaro bya Nemba, ariho bari barimo bakurikirwa cyangwa baritabwaho n'abaganga. Gusa iyi nkuru turayivugana amaganya n'amarangamutima menshi, dore ko abenshi turabafana babariya bagabo. Kubw'ibyo ibintu bikomeje kudogera, ibintu bikomeje kuba bibi. Abantu bo bagiye mu bitaro nk'uko bisanzwe. Amakuru ahongeye kutugeraho aka kanya ari kutubwira ko, cyangwa se ari kutwereka ko abagabo barembye ku rwego rukomeye. Dr Nsabi yagizweho ingaruka n'impanuka cyane. Usibye mu mutwe, urabona ko no ku mubiri inyuma yakomeretse ku rwego rukomeye. Aba bagabo baherereye mu bitaro bya Nemba, twabibabwiye, aho bisi irabatunguye, ariko abantu benshi nta kintu barabivugaho. Abantu benshi ntacyo barabitangazaho, ariko bibaye hagati ya Musanze na Kigali, ariko umuhanda bari bagezemo ni hagati y'urubibi rwa Gakenke na karere ka Rulindo, na karere ka Gakenke na karere ka Rulindo. Ubwo muri rusange umuhanda o hagati aho niho ibyo bintu bibereye. Birakekwa ko hagati aho nta Sofia zirimo, bikaba bikekwa ko abashoferi bo hagati aho baba biraye bagatwara ku muvuduko wo hejuru. Ibi bikaba byarinze kugera kuri iriya level. Gusa ibyo byose birabaye, kandi aba ni abanyarwenya bakomeye muri uru Rwanda. Aba ni bakizigenza muri uru Rwanda, ariko birabaye. Abantu benshi bumvishe inkuru muri comment, ndabona bahuruye. Abantu benshi babyibajijeho, ese Dr Nsabi na Bijobija koko bakoze impanuka cyangwa se ni ukubeshya? Ariko abantu benshi banditse. Isaniro TV ugiyeho wabibona. Inoni TV show cyangwa Inoni TV Rwanda, aho hose wabisangayo, turimo turabibabwira. Ibyo birabaye, bibereye muri uyu muhanda. Ibintu birakomeye, ibintu birababaje, aho aba bagabo bitari byitezwe ko bakora iyi mpanuka muri aka kanya. Ariko ibiba byabaye, kandi nta n'ikindi umuntu yarenzaho. Baguwe nabi cyangwa baguye nabi, ibakubise nabi, aho ibahuranyije ikabatungura. Abagabo nabo baguye igihwereye. Ibintu byongeye kuba bibi kuri bariya banyarwenya cyangwa bariya bagabo bakina filime.
ibintu byongeye kubabera bibi aho muri uyu saha cyangwa kuri uyu munota abagabo bamerewe nabi aho baryamye mu bitaro bya Nemba. Uwo ni Dr Nsabi na Kiramani, ubundi uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba bw'u Rwanda. Nkwaye ikaze, ngwino nkwibwirire. Ibintu bimeze nabi cyangwa inkuru itari nziza, inkuru y'incamugongo kuri Dr Nsabi. Ibintu byongeye kudogera, ibintu byongeye kugaragara ari bibi aho Dr Nsabi na Bijyobijya bakoze impanuka mu muhanda Kigali Musanze. Bamanukaga mu ivatiri aho bari bagiye i Musanze muri gahunda zabo z'akazi, dore ko ari naryo vukiro ryabo. Iyi Musanze niho Dr Nsabi na Bijyobijya bavuka. Niko bisi ije yasaze irabakubita irabahutaza. Dr Nsabi sahi tuvugana twaba tuvuga ibindi. Arakomerewe cyangwa ararembye bikomeye aho arwariye mu bitaro bya Nemba. Na Bijyobijya yakomeretse ariko biringaniye, ariko abo bose bararembye bari mu bitaro bya Nemba. Amakuru turimo turakesha imboni yacu yegereyeyo aratubwira ko abagabo bombi bagerageje kuvugishwa, ariko nta numwe wagerageje cyangwa wigaragarije kamera cyangwa ngavugishe umunyamakuru wacu, dore ko na nubu akibabaza cyangwa agitara amakuru yari kugerageza kubajya imbere, nta kintu barimo bamutangariza. Ariko kubw'ibyo abo bagabo bo bari mu bitaro, bararembye, bararwaye aho bakoze impanuka aka kanya, kandi nta kindi twarenzaho. Gusa Imana ibakize cyangwa ibagendeho, turabifuriza gukira. Gusa ibintu bikomeje kudogera, aho ibintu bikomeje kuba bibi. Abanyarwenya twari twiteze bakomeje guhura n'ako kaga cyangwa n'izo nsanganya aho zibasanze mu majyaruguru y'u Rwanda, ariko kandi tumenyereye ko impanuka nyinshi zibera mu mujyi wa Kigali, ariko ntizabasanzeyo birangiye, zibasanze hagati ya Musanze cyangwa Musanze na Kigali, cyangwa se mu gahanda cyangwa mu muhanda uhuza Gakenke na Rulindo. Hagati aho ngaho niho abo bagabo bakoreye impanuka. Gusa amakuru arizewe kandi niyo ugiye wabasanga hariya i Nemba, mu bitaro bya Nemba mu karere ka Gakenke niho barwariye. Ariko kandi niba dukunda wanakanda subscribe, reka dukomeze tugutegurire amakuru tunamenye abo bagabo aho